Yego. Ubundi ngewe nari n'umupagani. Yego. Ngewe nari umupagani rwose n'icupa naranarisomye hambere. Hanyuma rero ni kwa kundi habaho ingamba, wenda ugafata nk'ingamba ukavuga ndi umusore. Yego. Ndabona iterambere ryanjye wenda kugira ngo rizave kuri urwego rigere kuri uru birasaba ko wenda hari bimwe ndeka. Ni muri urwo rwego na TV. Bakozi bana bene data, amahoro y'Imana bane namwe. Ni kuri kamera za Nayote TV tubifuriza amahoro y'Imana, imigisha ivuye ku Mana, tubabwira ngo mukomeze kugubwa neza. Kuri kamera za Nayote TV turimo kuhabona mwene data, reka tumusabe abasuhuze anabibwire. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ndizeye Abeli. Umusore nyine nkuko mubibona namwe. Ndabashimiye cyane kuba munyakiriye kuri no televiziyo no channel. Ndizera Abeli, Imana iguhe umugisha. Ndizeye Abeli, Imana iguhe umugisha, ukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Amen. Uyu munsi wa none wateguriye iki abakunzi ba Nayote TV? Abakunzi ba Nayote TV, ikintu cya mbere nabateguriye by'umwihariko ni mfite ubuhamya, noneho nkagira ubuhamya bushingiye ku buzima bwanjye, ibyo naciyemo bifite nuvango, hari ibice byinshi, hari uko byatangiye, hari uko byaje kurangira cyangwa wenda n'uburyo byaje gusa naho bihinduka ku buzima bwanjye, ariko byibuza nihuse nkajya aho byatangiriye. Ubundi ngewe umwana wa mbere iwacu. Umwana wa mbere iwanyu? Iwanyu ubwo nahagana he? Iwacu ubwo navuga ko ni bya bindi byo gukurira mu mujyi wa Kigali. Yego. Ariko ubundi nge navukiye aho bita ku Kivumu cya Mpushi. Ku Kivumu cya Mpushi niho navukiye. Mu majyepfo. Mu majyepfo. Abantu batahazi ni mu karere ka Muhanga, hano mu majyepfo. Yego. Twaje nyine gutura i Kigali nk'abandi bose, turashakisha tubaho bisanzwe. Ubwo wazanye n'ababyeyi cyangwa waje wenyine? Oya, nazanye n'ababyeyi, ntabwo naje njyenyine. Mfite abandi bavukanyi, ubwo inyuma yanjye hari abandi batatu. Ubwo mwageze i Kigali ryari? Twageze i Kigali ndumva ni 97, mfite mukuru wanjye nawe watambutse w'icyo gihe. Urumva ko ni muri iyo myaka. Ni muri iyo myaka. 97 mugeze i Kigali, ubwo wari ufite imyaka ingahe se? Oya, njyewe ndo ejo bundi ndo muri 2000, ubwo urumva afite 24. Ubwo umwana w'imyaka 21? 24. Umwana w'imyaka 24. Ubu ba wari wakagira ubuhamya? Nawe nyine urabyumva. Yego. Biranasekeje ndetse biranatangaje. Yego. Ariko sinzi nyine uburyo ibintu by'Imana bikora, sinzi nuko biba bimeze. Yego. Gusa ubanza koko ibintu by'Imana bidasaba imyaka cyangwa bidasaba igihe kirekire umaze ku isi, ahubwo igihe kigeze ibintu birisobanura. Yego. Ubu ngubu se Abeli, urakijijwe, wakira umwami Yesu n'umukiza? Mbaje ikibazo cyiza cyane. Ubu ngubu narakijijwe nyuma yo kuva mu icuraburindi, niko nabyita. Ndabatizwa rwose mu mazi menshi, ndasengerwa. Habayeho no gusengerwa, kuko udasengewe ntago byakunda, nta nubwo iyo mikoshi yose yakuvaho. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ndi umwana ushima Imana. Uri umwana ushima Imana. Abeli, wakijijwe ryari? Yes. Iyo ngiye gusubiza iki kibazo, yego, nk'ubu ngubu nshobora kuvuga ngo wenda
nakishijwe wenda nko mu mezi 5 ashize. Mezi Kuva 5 ashize. mbatijwe Yego. muri ADPR haciyeho amezi 5 ashize. Yego. Y'amezi ashize. Ariko nari narigeze no kubatizwa. Yego. Aho nari ndi muri iryo torero. Yego. Ni ukuvuga ngo urumva nabo bagira imibatirize yabo. Bagira imibatirize yabo. Urumva nyine nabo bagira uko babatiza. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo ukitwa ko mbatijwe kabiri. Yego. Ariko ibyo mpa agaciro n'ibyo duha agaciro ni ibimaze amezi 5 bibaye. Nabatijwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 4 muri uyu mwaka turimo. W'ibihumbi 2024. W'ibihumbi 2024. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 4 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2024. Yego yego. Iryo torero wabagamo wenda ntago ari ngombwa kuza kurivuga cyane cyangwa n'umushumba waryo ngo uze kuza kumuvuga cyane, ariko uri buze kuza kugenda utubwira bimwe mu bintu wagiye uhura nabyo cyane mu iryo torero. Iryo torero ryakoreraga hagana he? Ni ukuvuga ngo ni itorero ryitwa Zirafati. Yego. Abantu muzahita mumbona kuri ino kamera rwose, nizere ko muranzi rwose, kandi ntago ari ngombwa kuza kuvuga umushumba waryo cyane. Yego. Muranzi ni ukuvuga ngo itorero Zirafati muri Church Rwanda nge niryo nasengeragamo. Ubuhamya bwanjye rero ni ukuvuga ngo bushingiye mu mibereho yanjye ariko mu isi y'umwuka ndi muri iryo torero. Yego. Kuvuga ngo ngewe nubwo nahasengeraga abakristo bavandimwe rwose, nubwo nanjye nazaga nk'umukristo usanzwe, ariko rwose nge nyuma byaje kuba ibintu bidasanzwe. Haza kubaho imikoranire yanjye na nyiri torero rya Zirafati. Nuko ngubwo turakorana, ariko dukorana mu ibanga kuko yaba abantu baho ntibari babizi, iryo ryari ibanga ryanjye nawe. Yego muvandimwe, dusubiye inyuma gatoya, wagiye winjiye mu iryo torero gute? Wagiye gukirizwayo gute? Cyangwa wari wahamagawe wagiyeyo gute? Ubundi buriya ibi bintu biranasekeje, biranatangaje. Yego. Ubundi ngewe nari n'umupagani. Yego. Ngewe nari umupagani rwose, n'icupa naranarisomye hambere. Hanyuma rero ni kwa kundi habaho ingamba, wenda ugafata nk'ingamba ukavuga ndi umusore. Yego. Ndabona iterambere ryanjye wenda kugira ngo rizave kuri urwego rigere kuri uru, birasaba ko wenda hari bimwe ndeka. Ni muri urwo rwego navuze nticupa ndariretse, sinzi umwuka wankoreyemo aho waturutse, ariko narifashe ndarireka. Hanyuma ndavuga reka ninjire mu Mana. Yego. Ndangije rero ubwo kuntu navuga nagiyeyo, rwose byari mu mpera za 2021 mu kwezi ndumva ni nko kwa 9 gutyo. Urumva umwaka wasaga naho uri kurangira. Hanyuma ubwo ngubwo njyayo ndaterana nk'abandi bose bisanzwe, ariko nyuma haje kuba ikintu kidasanzwe. Naraye mvuye guteranirayo kuko papa umbyara bwarakeye baramufunga. Yego. Bamaze kumufunga ubwo ngewe sinabisobanukirwa, mbega birasa nk'aho ari Imana yari irimo imburira umwuka uri aho hantu utari mwiza. Hanyuma amaze gufungwa, noneho yanafunzwe azira ubusa. Hanyuma ibyo bivaho ndanabyirengagiza, nyine ndavuga ubwo ni umwaku nta kundi. Sinanabitekerejeho cyane ko yaba wenda ari imwe mu myuka ya hariya, cyangwa n'ikimenyetso cy'uko ahantu naraye mvuye gusengera nta Mana ihari, icyo kimenyetso bwakiye kikaba. Nuko ndangije ibyo ndabyirengagiza, ndakomeza nsengerayo. uwo mwaka mpita nkusoza, ntangirana na 2022
arambatiza. Uriya mugabo yarambatije, ariko mu kumbatiza ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye busa naho bwagiye mu kaga. Muntu rwose uri mu macaci, muntu rwose ugenda urambikwaho ibiganza, ugenda usigwa amavuta utazi aho yaturutse. Ngenda umugabo wo kubihamya kuko nabibayemo kandi mbibamo igihe kirekire. Uvuga ngo ibintu mba ndi kuvuga ni ibintu nabayemo. Ngewe ntandukanye na wa wundi uvuga wenda ibyo yumvanye abandi, cyangwa wenda yarebye nk'ikiganiro cy'undi muntu akavuga nanjye reka wenda njye gukorera mu izina rya runaka wenda byakora. Yego. Hanyuma ubwo ngarutse hino gatoya arambatiza, ariko mu kumbatiza niho natangiye kugenda ngira ubuzima bwihariye. Hatangiye kubaho imvururu, nkazajya nserera n'ababyeyi, hatangiye kubaho ibintu bikomeye cyane. Mbega njye nawe ni ukuvuga ngo hari, urumva, ntekereza neza ko ikuzimu baba bazi ahari wenda icyo umuntu azaba, wenda reka nkoresha iryo jambo, kuko nkanjye birashoboka ko bamenye mbere y'uko njye mbamenye. Njyewe byari binagoye ko napfa kumenya umwuka uri aho ngaho nk'uko n'abantu basengera y'ubu ngubu bifata bakajyayo, kuko urumva babaye babizi ntago basubirayo. Ariko nyine kuko ibyo ngibyo ari ibintu biba mu isi y'ahatagaragara, ni ikimenyetso cy'uko ibyo bintu ni ibintu biba bidasanzwe, ni ibintu ubanza ukabamo ukamenyera, hanyuma Imana iyo igutabaye uburira abandi nk'uko turi buze kubisanga muri Timoteyo wa mbere ibice byaho ndumva ni ibice 4. Noneho tugarutse inyuma gatoya rero, ubuzima bwanjye icyo gihe bwahise bujya mu kaga, ariko no kuvuga ngo nari naramaze gutambwa, ndetse ndangije ngenda nkomeza ngenda ngira ibindi bimenyetso nkuriraho n'uriya mushumba. Ni iki cyari cyarakubwiye yuko watambwe? Okay, ntabwo nari gupfa kubimenya, ariko ntabwo nzibagirwa umwaka ushize mu kwezi kwa 11 2023 ubwo. Yego 2023 ndumva byari nko ku itariki 13. Naraye mvuye gusengerayo, nibwo nahuye n'igitangaza, cyangwa nibwo numvise ijwi ry'Imana ugereranyije n'uburyo twakoranaga njye nawe uburyo bw'amajwi. Mu buryo bw'amajwi. Ubwo mwakoranaga gute mu buryo bw'amajwi? Wasobanurira abakunzi ba Nayoti TV? Ni ukuvuga ngo mu buryo bw'amajwi birasaba ko muri buze kundebera cyangwa uri buze kubyumvira mu mwuka, kuko nubijyana mu mubiri ntabwo biri buze gukunda, nta nubwo uri bubisobanukirwe. Uvuga ngo yari yarafashe ubwonko bwe abuhuza n'ubwanjye. Ibyo bintu ntabwo bipfa gukorwa uko byishakiye. Ibyo ni ibintu bitegurwa, ndetse hanaba ngombwa ugatanga ibya mirenge cyangwa ugatanga amafaranga. Uko niko njye nawe twakoranaga. Wumve ngo birashoboka ko nabaga ndi nk'ahantu. Yego, nka Kicukiro wenda. Yego. Nawe wenda ari nka Kicukiro waruvuze. Yego. Nuvuga ngo navuga nk'ikintu mu mutima. Yego. Mu mutima wanjye gusa, ntakoresheje MTN, ntakoresheje Airtel. Yego. Yarangiza akacyumva mu buryo bw'amajwi. Akayita guhamagara akakikubwira? Oya, amamagara gute se? Ahubwo ko nyine yari yarahuje ubwonko bwe n'ubwanjye. Ni ukuvuga ngo nawe iyo yakeneraga kunsubiza, nawe yaravugaga, akavuga mu mutima, hanyuma nanjye nkahita numva rya jwi rikaza mu matwi yanjye, ryamara kuza nyine nkumva icyo rishatse kuvuga, hanyuma nyine tubaho muri ubwo buzima nk'uko umuntu abaho akonekita na telefone cyangwa n'izindi mbuga nkoranyambaga.
yego wowe wabwiwe n'iki yuko wowe wenda udashobora kuba ari umwuka w'Imana wagukoreragamo cyangwa ngo ari umwuka w'Imana wamukoreragamo? Aka kantu kugira ngo nkasobanurire abantu baze kukumva. Yego. Bibiliya niyo ibivuga neza, ivuga ko mu bihe bya nyuma yego hazaza ngo abakorera mu izina rya Kristo, mbega ngo bazita Kristo, sibyo? Ngo bazita Kristo, mbega ngo bazanakora n'ibitangaza. Yego. Bazakora ibitangaza, amazina yabo azamamara. Donc ni ukuvuga ngo bazakora nyine ibintu bizatuma abantu bagira abantu benshi, mbega bagira abantu babakurikirana haba mu Rwanda haba no hanze y'u Rwanda, bigarurira imitima ya benshi. Yes, bigarurira imitima ya benshi. Yego. Nuvuga ngo kandi Bibiliya ikongera ikavuga ngo ntimuzajyeyo. Yego. Ukumva? Ntimuzajyeyo, ntimuzabyemere. Kuko abo ngabo wenda turi buze kubisanga muri Timoteyo nyine nkuko nahoze mbivuga. Ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Uri kumva? Yego. Kabiri, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Yego. Ni ukuvuga ngo ubwo nari nsomye 1 na 2 kumanuka ukagera kuri 5, hano Bibiliya iri kudusobanurira bene abo bantu ibimenyetso bizabaranga. Yego. Ese ushobora kwibaza uti ni iki cyatumye menya ko umwuka akorana nawo atari uw'Imana? Nibyo rwose. No kuvuga ngo ubundi Imana ntabwo iforusa. Yego. Ariko no kuvuga ngo bitewe n'uburyo n'ibintu twabagamo cyangwa bitewe n'ibitangaza byahaberaga n'ama deliverance yaberaga aho hantu. Yego. Kuvuga ngo ntabwo Imana ari muri ubwo buryo ikora. Ntabwo Imana ari muri ubwo buryo ikora no mu bantu, no ku bantu basoma Bibiliya, bizera Bibiliya nk'ijambo ry'Imana. Ijambo niryo ribohora. Ibindi byo kujya kwizerera mu mavuta, utizereye mu ijambo ry'Imana cyangwa ngo bakurambikeho ibiganza. Hari n'abizereraga mu biganza, abandi bakizerera mu mavuta, abandi bakizerera nyine mu mushumba wabo kuba bamubonye gutyo gusa isura. Donc ni ukuvuga ngo kwizera nyine koko kurarema. Kwizera kurarema. Yego. Kwizera kurarema kuko rwose hari n'uwashimaga Imana akavuga ati wa mugabo nge kuba nanakubonye ati ndumva nakize. Yego. Ubu ukumva ko rero ntabwo byoroshye kumenya cyangwa gusobanukirwa uyu mwuka utarawubayemo. Kandi noneho ikindi gikurikiyeho, ntabwo kuba wakorera Imana ntabwo bivuze kwangwa n'abantu bose cyangwa ngo ugire imyitwarire idashimwa n'abantu bose. Ndagira nkubwire ko njyewe nabangamiraga abantu ku rwego wowe utabasha kwiyumvisha. Yego. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo Imana iba yaragushyizeho cyangwa ntabwo uba ukorera Imana mu buryo bwo kugira ngo ubeho ubangamiye abantu, ahubwo ni ukuvuga ngo igushyiraho, hanyuma noneho iyo igushyizeho cya gikundiro cyangwa na cya gitinyiro cyayo, wumve ngo byarashobokaga ko niba naraye nsengeyeyo. Yego. Niba naraye nsengeyeyo, ni ukuvuga ngo naratahaga nkarara mvuga nabi, bugacya nkavuga nabi, mbega nkakora ibintu nyine bitabaho. Nanjye nyuma nkazajya niseka, ariko nyine urumva babaga ari abadayimoni bamaze kwinjira mu muntu. Hanyuma noneho wenda ikindi kintu nshobora gutangaho nk'urugero ari nacyo gikomeye cyane. Yego. Abantu rwose nimugende gakeya, ntago mwandushije guharara cyane agakiza. Nuko ngewe nahuye n'umwaku nkaharara nabi, ntangirira ahantu nkahariya, kuko ngewe nta nubwo wenda nari narigeze numva n'uburyohe buba muri ADPR. Nuvuga ngo kandi ndashima Imana ko hakiriho insengero zifite umwuka wera.
zifite umwuka w'Imana. Imana ishimwe. Kuko abandi ni indamu, ni amafaranga. Urugero rundi natanga, ibaze vraiment umugabo yaraza akavuga ati ndabasiga amavuta, atari ku muryo wo gushyigikira umurimo w'Imana, tanga amafaranga. Ugasanga utanze ibyo wari ufite byose ngo urimo urashyigikira umurimo w'Imana ngo kugira ngo usigwe amavuta. Hagiye haba ibintu byinshi bigiye bitandukanye, yagiye asiga amavuta, yagiye asiga abantu ku birenge nabwo bakaba bafite none reka nkwereke, reba imyaka umaze, sibyo? Kuri ino si reka dufate urugero. Nose dadi reka reba igihe umaze, umurimo w'Imana uzi ukuntu wubakitse cyangwa wahozeho kuva na kera. Ibaze byarashobokaga ko umugabo aguha invitation cyangwa envelope, wenda reka nkoresha iryo jambo, ngo kugira ngo muzahure ejo, mwaraye muteranye noneho ngo muzahure ejo, noneho ngo nimuhure ejo iyo ntuza guhaye invitation nk'aho ari kugutumira cyangwa iyo bahasha, uvuga ngo hari amafaranga wabaga bategetswe gushyiramo. Uvuga ngo hari n'igihe guhaga envelope akavuga ati wenda arahera kuri miliyoni. Ati wenda umuntu ushaka ati nyine ati hari abantu bihariye nshaka ko tuzahura ejo, ndahera kuri miliyoni. Ataba miliyoni bari hehe, agahaguruka abayafite. Agenda amanuka ba 500 bari hehe, bagahaguruka. Abijana bari hehe, bagahaguruka. Aba 50 agenda amanuka byagera nko kuri 5. Urumva 5 ni wo mubare navuga wasaga naho uri hasi. Yego. Uri hasi abantu nyine babasha kubona buri wese ubonetse uwari wese. No kuvuga ngo ugasanga we ashyize imbere amafaranga kuruta gushyira imbere ijambo ry'Imana cyangwa umurimo w'Imana. Ikindi cya kabiri, wabonye hehe umuntu wigisha ijambo ry'Imana ukwezi kose ari umushumba, ari umukozi w'Imana, ariko akaba atigisha kwihana ibyaha? Donc no kuvuga ngo byabaga ari ibintu byo kuvuga ngo ibitangaza, ngo wowe nk'Imana ngo kujyanye i Burayi, nyine ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko cya cyanditswe twasoma mu minsi y'imperuka bazaza, uri kumva, bazaza bigisha, no kuvuga ngo bahanura nyine ibitangaza, bakora nyine ibimenyetso nyine bidasanzwe, kandi mburira n'abantu bagenda bakabarambikaho ibiganza babasize ari amavuta ntabwo uzi umutongero wayo. Nyamuneka hica umutongero, ntabwo uzi umukoshi uba ujyanye iwawe mu rugo. Ikimenyetso naguha nuko hari n'ingo zagiye zisenyuka, umugore n'umugabo bagatandukana kubera iriya myuka. Ugasanga washatse umugore wawe umukunze rwose wumva ibintu ari sawa, ariko ugashiduka rwose urimo mubona nk'ikintu kiri aho ngaho, kandi wowe utazi ngo ibintu biri gupfira he. Kumbe ni ukuvuga ngo Satani yaraje afata bya byiza byari biri mu maso yawe abihindura ibibi. Kandi ni ukuvuga ngo nyine bene abo bantu birasa nkaho baba baraje kugusha abantu, kuko Satani kugira amazu meza n'amaetaje n'imodoka ni kimwe, ariko no kuba ashaka ubugingo kuri wowe ni ikindi. No kuvuga ngo ubugingo nibwo buba bumugenza ugereranije n'ibyo bindi. Yego Abeli, nari mu byo wavuze numvise uvugamo yuko yasigaga abantu amavuta cyangwa akabaha rendezvous yuko bazabonana ku munsi ukurikiyeho, kandi bari kumwe uwo mwanya. Yabaha rendezvous yuko bazabonana ejo, akavuga ngo abantu bafite amafaranga guhera kuri miliyoni kumanuka kugera kuri 5 akagenda baha rendezvous. Yagendaga baha rendezvous zabo cyangwa bose babaga ari umunsi umwe? Sasa byaterwaga n'umubare wabonetse. Yego.
byarashoboka ko wenda hari igihe avuga miliyoni ntagire wenda muri abo wateranye uyifite, ariko ntabwo akenshi ku kijyanye n'ubutunzi yabuburaga, kuko yagiraga na online kuri Zoom, n'abari i Burayi bakundaga kuba bari connecte kuri ayo materaniro. Ni ukuvuga ngo nabo akenshi bo hari igihe bahitaga nyine bihuza, kandi wumve ngo ibaze kuba yaravugaga ati namwe muri mu mahanga rwose nta kibazo, ndababwira uko gahunda ziri buze gukorwa, urajya mu cyumba cyawe gutya na gutya, donc ntugire ikibazo, ndi bukubwire ibyo uza gukora, imihango nyine. yego. Ariko nanone ngarutse inyuma gatoya, nuvuga ngo hari ubundi twe twakoraga ibintu bimeze nk'ubupfumu. Ibaze ko njyewe nari mfite amabuye asanzwe, amabuye nakuye, ndumva byari muri 2022 ukwezi ntari kwibuka. Icyo gihe hari amasengesho twasozaga, niba yari ayo mu kwa gatanu, niba ari mu kwa gatandatu hafi aho ngaho, abantu basengeyeyo barabyibuka. Hari amabuye yadutumye, ayadutuma muri rusange. Noneho ni ukuvuga ngo nubwo yadutumye muri rusange, yari azi ko hari benshi nyine ibyo batazabyumva cyangwa ngo babyiteho, kandi ko ibyayo mabuye baratubwiye ngo mugende mufate amabuye 12 yo mu mugezi utemba kabisa, nk'uko imiryango y'Abisirayeli yari iri. Wabimenye nk'uko ngo buri buye ngo riraba risobanuye ngo umwana wa Isirayeli. Bariya nyine bariya ngo bitwa ngo ba Nafutali, bariya bitwa ba Yuda, ba Benjamini, bariya nyine. Nuvuga ngo donc we icyo yashakaga, nubwo abantu benshi batakimenye, nuvuga ngo we ni sinyare ikuzimu bari baramuhaye ari buze gukoresha, noneho mu buryo bwo kugira ngo amere nk'aho atwaye abantu. Ni ukuvuga ngo ni nka kuri ushobora kujya mu bapfumu bakubwira ngo genda wenda utuzanire isake wenda ipfuye nk'amababa abiri. Sinzi niba wenda uri kubyumva, cyangwa wenda ipfuye amababa abiri, urumva nyine bagutegeka ibyo bashaka. Cyangwa wenda genda utuzanire ibaba ry'isake, cyangwa wenda genda utuzanire gutya na gutya. Urumva twebwe nyine twe tumeze nk'abantu bari mu bupfumu ariko bishingikirije ku Mana. Basome iyo Bibiliya yera ni isezerano rishya, basoma nyine nk'uko abandi basoma icyanditswe, banakivuga neza, ariko nk'uko wumvishe hano Bibiliya bisobanuye. Yego. Hano havuzwe ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Ni ukuvuga ngo ikibazo si Bibiliya, sibyo? Ikibazo nta nubwo ari n'iki gihe turimo, ahubwo ikibazo ni umuntu uri gusoma iyo Bibiliya. Ibaze ko buriya uzirikiye kuzimu, ubundi no ku bantu wenda batabisobanukiwe ibintu ndi kuvuga, cyangwa batazi ukuntu bigenda, wowe uragenda ukajya ikuzimu. Ikuzimu harahari, ndetse sibyo, nushaka noneho kubyemera azagumye akore nabi, azarebe ko atazajyayo, nuko umwaka atazagaruka ngo atange ubuhamya. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nyine kitazabaho ko yagaruka ngo atange ubuhamya. Ni ukuvuga ngo ikuzimu harahari, ndetse noneho twe twagiye tubana n'abantu bagezeyo. Ni ukuvuga ngo ibimenyetso byabo tuba tubizi cyane. Ibimenyetso ni ibihe uyu munsi wa none kugira ngo tube twabasha kuba twabyirinda, cyane ko n'ubu ngubu utaragerera abakunzi ba Nayote TV nyirizina, nubwo dusomeye icyanditswe nyirizina ngo tube twavuga ngo koko ibi bintu nibyo ikuzimu habaho. N'ayo mabuye turabizi yuko birivuga imiryango 12 y'Abisirayeli
ikavuga kuri Mose uko Imana yamubwiye ngo nagende nagera kwa Farawo arambika inkoni hasi irahinduka inzoka, abapfumu n'abakonikoni ba Farawo nabo bakabikora ndetse n'abarozi, ariko imbaraga z'Imana zongera kwigaragariza Farawo cyane. Wenda uburyo naza kubisobanuramo neza bikumvikana. Yego. Ni ukuvuga ngo ndibanda cyane kuri uwo nguwo ujya gucisha izo mbaraga. Yego. Uko impamvu ndi bumwibandeho, yego, ni mu buryo kugira ngo abantu bariyo baze gusobanukirwa ibintu biba biri kubera aho hantu. Yego. Ukuntu ubundi bigenda. Nta muntu wijyana ikuzimu ntibakababeshye. Ikuzimu ni ukuvuga ngo njyewe byarangiraga nyine turimo tuganira ari ku ruhimbi, njye nicaye nko mu ntebe, noneho ugasanga nk'umuntu twegeranye ntazi ibintu birimo biraba. Kumbe njye nawe hari ibintu wenda turimo turavuga, hari ibyo twemeranywaho cyangwa ibyo tutari kwemeranywaho, noneho ariko bidakorewe muri microphone, atavugiye muri microphone ngo mbyumve, ahubwo we ari muri cya gihe atari kubumbura umunwa muri microphone. Noneho hari n'ikindi kimenyetso nabonye ari nacyo cyanteye ubwoba. Hari aho namubazaga nti ariko ubundi wanyeretse Imana dusenga cyangwa Imana usenga. Icyo gihe nkifunze amaso najyaga kubona nkabona anzaniye ikigabo cy'umukara, nkabona nzaniye ikigabo gifite inkota cyicaye ku ntebe. Hanyuma icyo kigabo jewe nkamubaza nti none se utabeshye koko iyi niyo Mana dusenga koko? Yarangiza akambwira ati dore Imana dusenga ni iyi ngiyi. Uvuga ngo uri kumva ko Imana isa naho yagiye imburira, cyangwa wenda nagiye mbona ibimenyetso byinshi bigiye bitandukanye, hanyuma njyewe wenda simbisobanukirwa cyangwa wenda njyewe sinze kubimenya. Kuko noneho ngarutse inyuma gatoya, ubwo ntabwo navuze umwuka yajyaga ateza mu rugo ahantu papa yabikaga amafaranga. Uwo mwuka waraza ugakuramo 10,000. Wabikoze inshuro 3, kandi kubikora inshuro 3 byari ukugira ngo mu rugo bandambirwe, cyangwa mu rugo mbega banyite nk'igisambo, hanyuma banyirukane, noneho mbona uko njya gukorera za Mana se. Niyo mpamvu ubuzima bwanjye icyo gihe byarangiye ko abigezeho, naraye mpuye nawe iryo joro uracya mu gitondo. Yego, urakoze Jean Bosco. Imana iguha umugisha. Abeli, ndizeye Abeli, ndizeye Abeli, Imana iguha umugisha, ndabakiriye cyane kandi ukomeze kugubwa neza. Uragira uti byarangiye abigezeho. Byarangiye abigezeho cyane. Reka tukigire igice cya mbere, ariko uzagaruka kuri kamera za Nayoti TV utubwira bimwe mu bimenyetso mwajyaga mukoresha mu rusengero, bimwe mu byo mwajyaga mukora kugira ngo mwigarurire imitima y'abantu. Murakoze cyane. Televiziyo cyangwa channel ya Nayoti TV utwakira. Imana ikomeze ibampera umugisha. Ariko kandi hari akantu numvise nabwo uzakatubwira. Mu byo numvise uvugamo ngo amacaci. Amacaci, nongera kumva uvuga ngo wagiye mu itorero rya DPR, nabyo uzatubwira wenda. Se mu itorero rya DPR ntihashobora kubamo abandi bantu bakorana n'imbaraga zindi? Ese barimo cyangwa ntibarimo? Nabyo uzatubwira. Imana iguha umugisha, kandi abakunzi ba Nayoti TV mukomeze kwakira imbaraga z'Imana, uburinzi bw'Imana,
kugendana n'Imana yahanitse ikirere ikadendeza inyanja igakura Abisiraheli mu gihugu cya Egiputa. Namwe mukurikiye kamera za Nayote TV ikabakura mu bigirwamana by'iwanyu, aho mwaterekeraga, aho mwaraguzaga, aho mwabandwaga, Imana ikabazana mu nzu yayo, ndetse n'Imana ikaba ikomeje kuba iri mu kazi, irimo gukomeza igenda ihamagara abandi bantu ibazana mu nzu yayo. Tuzanareberaho mu gice cya kabiri ese abantu basenga Imana by'ukuri tuzabamenyera kuki. Tuzabireba mu ijambo ry'Imana icyo Bibiliya ibavugaho. Imana ibaha umugisha. Kuri kamera za Nayote TV nakagaruka. Nayote TV. Nayote TV.